Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abaha umugisha barinde, Uwiteka abaha umugisha abamurikishirize mu maso ye abagirire neza, Uwiteka abaha umugisha abarebe neza abahe amahoro. Bavandimwe, hari abantu tubana ku rubuga hakurya y'ubuzima bambajije bati wazatubwiye kuri Noheli. Narabegereho nsanga n'ubundi igihe cyayo kiregereje, ndavuga nti why not, kuki se ntabibabwiraho. Ariko icyo nzi bavandimwe ni uko abenshi bazi Noheli icyo ari cyo. Bazi ko Noheli atari umunsi mukuru uturuka ku Mana ihoraho. Oya, Noheli ni satanike. Noheli ituruka ku mubi. Ntabwo ari ibintu byo gushakisha, ntabwo ari ibintu Kiliziya Gatolika iyobewe, ntabwo ari ibintu n'abakristo benshi bayobewe, ariko ndavuga yuko nta mukristo w'ukuri wari ukwiye kwizihiza Noheli. Reka tubirebe. Ikintu cya mbere ari nacyo cyaba ikiganiro cya kabiri kuri iki ngiki, Yesu Kristo ntabwo yavutse tariki 25 z'ukwa 12. Ibyo bintu ni impossible nk'uko muza kubona mu kiganiro cya kabiri. Ntabwo bishoboka ko yaba yaravutse tariki 25 z'ukwa 12. Muzegere abahamya ba Yehova bazabibasobanuriye neza, ariko nanjye ndi bubisobanure. Noheli ishingiye mu gusenga Satani. Ngiye kubivugaho. Ariko hari ubutumwa nashaka gutambutsa ku muntu umwe naburiye nimero wanyandikiye kuri WhatsApp, wakoresheje consultation w'umunyarwanda uri no mu Rwanda dayeri, hanyuma inimero yinza kwibura kuri WhatsApp, sinzi uko byagenze, kandi consultation ye yararangiye, hanyuma nimero ye ndayibura ngo musubize, namusabaga ko yaza kunyandikira kuri WhatsApp. Murakoze kandi kwihanganira ubwo butumwa biciyemo. Yego, ntabwo byari umwanya wabyo, ariko nari ngiye kubyibagirwa. Gukiranuka nabyo si bibi. Kuba mvuze yuko umuntu wese wizihiza Noheli uwo munsi asenga Satani ni iki? Ni ukubera iki? Dufashe mu gitabo cyitwa Catholic Encyclopedia ivuga yuko Noheli itigeze iba mu minsi mikuru ya Kiliziya mu ntangiriro zayo habe na rimwe. Uwitwa Irene n'uwitwa Tertullian ntabwo bigeze bayivuga ku rutonde rw'iminsi mikuru igize Kiliziya Gatolika. Ibyo mwabireba mu bitabo byabo, volume ya 3, page ya 724 kugera kuri 728. Iyi Noheli ndetse yagiye inabuzwa no muri leta nyinshi zo muri Amerika, nko muri Massachusetts mu 1659, ndetse no mu Bwongereza hagati y'ikinyejana cya 17, kubera yuko bavugaga bati uyu munsi ntabwo ari umunsi wanditse muri Bibiliya, ntabwo twawemera kuko nta naho uri muri Bibiliya. Aha ngaha twumva ikintu tugisobanukirwe neza.
mbere y'uko Noheli ibaho hari iminsi mikuru yabaga mu baromani bitaga les Saturnales. Iyo minsi mikuru yitwaga Saturnale niho Noheli ivana inkomoko yayo. Gute? Tertullien twavuga ko ari nk'umwe mu bashinze Kiliziya Gatolika, arimo nawe yaranditse mu mwaka wa 200 no mu mwaka wa 226 nyuma y'ivuka rya Yesu yuko iminsi mikuru yitwa les Saturnales. Muri iyo minsi mikuru abantu bagendaga bahanahana impano, ariko avuga yuko nta hantu na hamwe Satani yambarizwa hatabaga hasuwe uwo munsi, ku munsi wa Noheli. Ibyo bita pompe de Satan, kuvuga ngo ahantu hose bizihirizaga iminsi mikuru ya Satani. Icyo gihe kuri uwo munsi mukuru barahageraga bagahana impano bari aho hantu nyine. Mwareba mu gitabo cyitwa Œuvre de Tertullien tome 2 ivuga ku gusenga ibigirwamana cyangwa de l'idolâtrie, page 229, édition Vives, traduit par Eugène Antoine de Genoude. Ariko iyo minsi mikuru yitwa Saturnale ubwayo ikura inkomoko hehe? Ikura inkomoko mu kintu bitaga mitraisme, cyangwa se ugusenga ikigirwamana cyitwaga Mitra. Mu bwami bw'Ubuperesi niho bagisengaga, aho ngaho ni mu gihugu cya Irani. Nk'uko igitabo nababwiye haruguru cyitwa Catholic Encyclopedia, muri mitraisme imana yabo nkuru yari yitwaga Aion. Aion rero ikagira n'andi mazina nka Kronos cyangwa se Saturne. Iyo Saturne rero niyo yaje kwamamazwa n'ubwami bw'Abaroma, akaba ari umunsi wo gusenga ikigirwamana cyo muri Irani cyitwa Zerivan. Mufate iri jambo Zerivan, nabonye muzi kuguguringa karana kanu mwanyigishije keza, sinajyaga nimbyitaho biriya bintu. Muze kureba ikintu bita Zerivan, mubyandike hanyuma mushyireho mitraisme muri buryoherwe. Abaromani rero baje gufata iyo systeme mitraïque cyangwa ya mitraisme, bayakira cyane, noneho ikajya ishyirwa mu minsi mikuru bitaga fête Saturnale, iminsi mikuru ya Saturne. Umwami w'abami Dioclétien yubatse ingoro ya Mitra ahantu bita Carnuntum. Icyo gihe ategeka ko ku itariki 25 z'ukwa 12 hazajya haba umunsi mukuru witwa Natalis Invicti. No kuvuga ngo izuba, kuvuka kw'izuba ritatsinzwe, la naissance du soleil après le solstice d'hiver. Donc nyuma ya solstice d'hiver nibwo bahitaga bizihiza uyu munsi bitaga Natalis Invicti, izuba ritatsinzwe, cyangwa se naissance, ukuvuka k'uyu mwami bamwibuka. Ibyo ngibyo mwabibona muri Catholic Encyclopedia article yitwa mitraisme. Muri mitraisme rero iminsi mikuru yo mu gihe cy'ubukonje cyangwa les festivités hivernales ziba, iyo minsi mikuru iba igatangirwa no gusenga ikigirwamana cyitwa Zerivan, ikarangira ku itariki 24 z'ukwa 12. Ubwo igahita ikurikirwa no kongera kuvuka ku icyo kigirwamana cyitwa Zerivan, cyangwa se kuvuka kwa Mitra ku
itariki 25 babaga ari iminsi bamaramo iminsi kuva mu matariki 20 bakazamuka. Icyo gihe rero mu matariki 25 nibwo izuba ryongeraga kwaka, nyuma y'icyo tuzi twese nka solstice d'hiver. Ariko usomye igitabo cyitwa Mithras the Secret God cyanditswe na MG Vermaselen mwabibona. Iyo ugiye kureba ibisobanuro bivuga ikigirwamana cya gipagani cyitwa Zerivan, kigaragara iyo ureba nuko gisa mu bishusho, kigaragara gifite amababa, hanyuma mu maso hacyo haba hasa nk'aho umuntu, ahandi hasa nk'aho intare. Tukabona Zerivan ishushanywa ifite ishusho isa neza nk'iy'abakerubi. Murebe muri Koronike 2 igice cya 3:13, cyangwa murebe muri Ezekiel 10 cyangwa 10 umurongo wa 14, Ezekiel igice cya 10 umurongo wa 14, cyangwa Le Chronique wa 2 umurongo igice cya 3 umurongo wa 13. Hanyuma kandi Zerivan iteka yabaga ihekejwe n'inzoka. Iyo mu bishushanyo icyo kigirwamana kigaragara gifite inzoka zicyurira ku maguru no ku maboko n'umubiri wose. Nk'ayo mashusho mushobora kuyabona mu gitabo cyitwa The Mysteries of Mithra cyanditswe na France Quimon mu 1903, page ya 93. Ibyanditswe ariko bitubwira yuko Satani ariwe witwaga Luciferi yari umukerubi ariko waje kugwa. Ibyo murabibona muri Ezekiel igice cya 28 umurongo wa 14 kugera kwa 16, kandi akagereranywa n'inzoka yo mu gihe cy'itangiriro, cyagihe nyine mu itangiriro igice cya 3 umurongo wa 1 kugera kwa 14, ari nayo ivugwa nanone mu byahishuwe igice cya 20 umurongo wa 2. Umumarayika w'ukuri ntabwo ashobora kwemera yuko bamusenga. Ibyo mu byahishuwe igice cya 19 umurongo wa 10 n'igice cya 22 umurongo wa 9 mwabibonamo. Ariko no mu byahishuwe igice cya 9 umurongo wa 20 hatubwira yuko abasenga benshi basenga abadayimoni. Abantu benshi basenga akenshi bakunda gusenga abadayimoni kandi batabizi, cyangwa se banabizi bakabikora babishaka. Ahangaha nasobanura ikintu cy'uko hariho abantu bagenda bugare, bagendera mu kigare, bakagenda bugare, hanyuma bagasenga bakemera ibintu kubera ko na babandi babyemera. Ni ibintu bitangaje iyo wumvisha umuntu akubwiye ngo genda ndabyemera, ngo ubuse ngo turushanga ubwenge ngo papa, ngo ubuse ngo turusha ubwenge ngo kanaka. Donc we aremera ko ari entono vide, donc we aremera ko ari ingunguru irimo ubusa, ko kanaka uzi ubwenge ari umutekereza, ibyo atekereje nawe ari byo agomba kugenderaho. Ibyo ni abo bantu turababona buri munsi, duhura nabo ngabo nuko. Rero nkaba nshaka kuvuga yuko nta mumarayika uri mu butabera bw'Imana ushobora kwemera yuko bamusenga muri icyo gihe cya solstice d'hiver. Yakwita Zerivan, yakwita Saturne cyangwa n'andi mazina, uwo mumarayika ni Satani, umukerubi waguye. Ariko iminsi mikuru yitwa Saturnale nyine y'Abaromani na Mitraisme yo mu bwami bw'Ubuperisi ariho muri Iran, iyo minsi Saturnale ko yitwa gutyo n'icyo kintu cya Mitraisme basengeragamo ikigirwamana cyitwa Mitra, ubwabyo bifite inkomoko ya kera cyane. Byo biva hehe rero? Nuko nguko ibihe bigenda bihana
umukoro cyangwa homework, bigahana umukoro. Nk'ubu ngubu umuntu akareba akantu gatoya akakita gutya, ibihe bigashira akakitwa ukundi, noneho abazaza mu bihe bya nyuma bakazacanganyikirwa ntibamenye inkomoko y'ikintu. Ariko Dieu merci, hariho Imana ishimwe, hariho uburyo ibintu byagiye byandikwa bigasobanuka. Ubundi iyi minsi mikuru Saturnale y'Abaromani, de Saturnale na Mitraisme bituruka ku buryo bw'imisengere y'ibanga yo mu bwami bw'i Babuloni. Abanyababuloni bizihizaga kongera kuvuka k'uwitwaga Nimurodi. Uyu Nimurodi ni wa wundi wapinze Imana, ategeka ko ndetse anubakisha umunara w'i Babeli. Ubwo yashakaga ko isi yose iteranira hamwe, hanyuma ikubaka umunara bakajya gushaka iyo Mana. Ahangaha kandi icyo gihe banagiraga gute? Muri iyo misengere y'ibanga y'i Babuloni basengaga bakizihiza ukuvuka kw'ikigirwamana cyitwa Tamuzi. Hanyuma icyo gihe bakabikora basenga igiti cyabaga gifite amababi akomeye. Icyo nicyo twita igiti cya Noheli. Ni ikihe? Ni sipure. Abanyababuloni rero muri iyo minsi mikuru ya solstice d'hiver yo mu gihe gikurikira hiver yo mu kwa 12, basengaga icyo giti bibuka ikigirwamana Nimurodi, banibuka n'ikigirwamana Tamuzi, kuko Nimurodi nubwo yabayeho baje kumenya ikigirwamana bakajya bamusenga. Ariko noneho Nimurodi icyo yashakaga gukora ni iki? Ikiri kimugiye kumva. Nimurodi yubatse umunara umwe, yubatse umunara awuhurizaho abatuye isi nk'uko bivugwa, kugira ngo bubake umunara bazamuke bajye gushaka iyo Mana, bajye mu ijuru. Ariko byari bifite ikindi bivuga, byavugaga kwigomeka ku Mana no kuyishakisha ngo niba banayishobora, niba banayibona niba babasha kuyifata bayifate, bayigenze uko bashaka. Harimo ukwigomeka ku Mana gukomeye cyane cyane cyane, babishyira mu kubaka uwo munara w'i Babeli. Hanyuma ya Mana y'igihangano yo muri Bibiliya iravuga ngo dore abangabo ubwo bashyize hamwe ngo ntacyo batashobora, ngo reka ngo tunyuranye. Ugasanga iyo Mana yo muri Bibiliya irasa nkaho itinya ba bantu yaremye. Ariko ahangaha siko bimeze. Imana nyamana ntabwo yari kubikora gutyo, kuko ntabwo ibuze imbaraga, ntabwo igize gute. Nibyo duhora tuvuga. Usanga Imana irimo hariya, ni Imana y'inyabwoba, ni Imana icungana n'umuntu ngo atagira ubwenge, ni Imana icungana, nuko igakora utuntu kugira ngo batayimenya, batamenye ibyayo. Ndimo ndanywa ko amazi arimo indimu ya muzuri sana, uryoherwe cyangwa se umufunge mu munwa murakare, kubera yuko utayabonye hafi, ariko azajya abafasha, atuma birinda indwara nyinshi kandi biraruhura. Uyu munara w'i Babeli ndashaka kuvugaho. Uyu munara w'i Babeli, bana b'Imana mwese aho muri kwisi, mbabwirira ijambo. Uyu munara w'i Babeli uyu munsi uriho. Uyu munara w'i Babeli nicyo bita romondialisme. Ibi ngibi bashaka guhuriza isi mu mudugudu, isi bakayigira imwe. Ibi ngibi nibyo barimo bakora, babazanamo indwara nka covid, babazanamo inkingo zo kubamara, izo nkingo nyine za covid, hama babashyiremo izo microchip n'utundi tuntu tuzajya dutuma babagenzura, hanyuma isi bayigire umudugudu. Abangaba barimo bashyira mu bikorwa
ibyo donc iyi mondialisme mujya mubumva ba perezida baho ngaho mu Bufaransa nabo mu bindi bihugu bavuga ko isi ikwiye ko bimwe ibintu byose bikora bikagera gute, barimo barakora igikorwa Nimurodi yari yaratangije cyo gukora umunara umwe bakazamuka bakajya kureba isi. Aba nabo barimo barahuriza isi hamwe kugira ngo bereke Uwiteka Imana Nyiringabo ko bigaragambije ku butware bwe. Niyo mpamvu bakora izo nkingo, niyo mpamvu bakora izo ndwara, niko bakoze za sida, niko bakoze covid, niko bazakora n'izindi ndwara, niko bagiye kubashyiramo microchip bakabasha kubayobora, niko bakoze za drone mureba bakababwira yuko ari zo gukora ibintu bijyanye n'iterambere, ariko izo nizo kuzajya zibashakisha zikanabarasa. Yewe iyo ndahangaha nkabivuga mwumva ari histoire, mwumva ari ibiki, ariko bidateye kabiri muraza kubibona nubwo muzamenye icyo ndimo mvuga. Ntabwo ndimo mvugira ubusa, sinabuze icyo nkora, sinabuze ibyo nerekezamo, ndatabariza abana b'Uwiteka, ndimo ndababurira ngo bana b'Imana musohoke mu isi. Umuntu wese wizihiza Noheli yizihiza ukwigomeka ku Mana kwatangijwe na Nimurodi igihe yubukaga umunara w'i Babeli ajya gushaka Imana. Niyo mpamvu mubona ibihugu bikomeye byizihiza Noheli mu buryo bukomeye mukabirwa ikibyihishe inyuma, ariko ni iki ngiki. Umunara w'i Babeli w'uyu munsi ni mondialisation, gushyira isi mu mudugudu, guhuriza isi hamwe. Niyo mpamvu mubona barimo babazenguruka babaha amakarita y'ikintu cyose. Nimufate ikarita mujye mubikora gutya, mufate ikarita gutyo babazenguruka gahoro bazanamo amakarita. Iyi ni gahunda y'umwana w'umubi ari gushyira mu bikorwa. Uyikurikiza wese umwana w'Imana uzayikurikiza azashaka gusohoka bimunanire, uwo azaba yizize, azaba yaraburiwe n'iyisibika korode. Icyo ngicyo gisobanuke yuko uyu munsi abizihiza iyo Noheli bizihiza umunsi mukuru w'ikigirwamana Nimurodi, ivuka ryacyo ndetse n'ivuka rya Tamuzi. Bakaba bashyira mu bikorwa guhakana Imana no kwigaragambya ku Mana, bizihiza umunsi mukuru usa nk'ikirango cya mondialisation cyangwa se usa nk'ikirango cya wa munara w'i Babeli wubatswe na Nimurodi. Ibyo bintu ndumva bisobanuye uko nshoboye. Icyo giti cy'icyatsi gifite amababi akomeye muzasanga aho kivugwa muri Yeremiya igice cya 3 umurongo wa 13. Ariko bavandimwe ndababwira ko niba wumva ko uri umukristo utiriwe wiha impamvu, wiha ama excuse atandukanye adafite yava n'iyajya, ntabwo wari ukwiye guserebra Noheli ngo urakora nk'uko abandi bose bakora. Icyo kintu cya mercantilisme kirimo, kuki uri mercantile? Niki gituma ugenda bugare? Niki gituma ugenda nk'udafite impagarike ukagenda kuko abandi bagiye? Influence païenne cyangwa se ingaruka ku mitekerereze yawe n'imisengere yawe, wizihiza uyu munsi mukuru ni uguhakana Imana, ni ukwigaragambya ku Mana. Ariko noneho na Kristo ubwe mwemera yavuze yuko adashaka kugira uruhare na rumwe mu gusengwa. Abakorinto ba kabiri igice cya 6 umurongo wa 15 n'uwa 16.
Yesu ntabwo yigeze agirana isano na rimwe n'umunsi mukuru wa Noheli, nta nubwo yagakwiye gushyirwa muri Noheli ngo ni umunsi mukuru we. Mujye mujya kwizihiza Nimurodi na Tamuzi, ariko ibindi ntimukabeshyere uwo Yesu Kristo. Imana ubwayo itubwira yuko tudakwiye kwigana inzira z'abanyamahanga. Yeremiya igice cya 10 umurongo wa 2 itubwira yuko iminsi mikuru y'abahakanamana ari ikizira kuri we, muri Yeremiya igice cya 10 umurongo wa 3 n'uwa 4. Ikabitubwira muri Ezekiyeli umurongo wa 8 igice cya 13 n'icya 14. Kandi itubwira yuko tutagomba guhindura ibyo twigishijwe na Kristo wayo ndetse n'intumwa. Aho ni mu Batesalonike ba kabiri igice cya 2 umurongo wa 15. Abatesalonike ba kabiri igice cya 2 umurongo wa 15. Aya mahame uyumvishe, ubu butumwa ubwumvishe, umukristo nyawe ntabwo yazongera guserebura Noheli, kuko ni uguserebura Satani. Ngiyo iyo Noheli mwizihiza.